ujya mu isoko agatahana isombe n'ikigufa mukiti kigufa namwe ikinono cyo gushyira mu isombe agateka neza umugabo we yava gukora yavunitse mu buyede cyangwa mu bumotari akaza akarya ubugara agashyiramo ntago uwo mugabo guca inyuma umugore rero wiyoza akirirwa mu mazi imwe yirirwa avuga abantu yirirwa abari inkuru za hariya na handi aririrwa avunika yiyuha icyuya amatare yirirwa ahetse abagore banini n'abatoya kuri moto noneho urakumva hari nyiramushyushya hano hepfo mu cyumba tisinzi niba kikihaba hari nyiramushyushya uzi kwitekera isambaza agashyiramo agasosi azaza uzamugaburira ibijumba kabiri na za dodo ibijumba kabiri na dodo umunsi wa gatatu azumva inzara imuriye yakoreye ibihumbi bya bitandatu azavuga ati kwa nyiramushyushya hariyo isambaza azajyayo ubwa mbere n'ibimuryohera azasubirayo ubwa kabiri ubwa gatatu ntabwo azagaruka ntibavuga ireme ry'uburezi ujye uhita wumva Happy Kids School iri shuri riherereye hari gahanga iruhande rw'isoko ukase ku muhanda werekeza kuri cricket neza neza imbere y'urusengero rwa DP gushaka ibindi bisobanuro wahamagara kuri izi nimero zikurikira 0788 63 86 83 ndagira ngo tuze kuganira ariko dukeye sibyo twaje kuganira dukeye batubwiye ngo namahugurwa mu rusengero ubundi no abari protocole zo zo gukambya mu maso abantu ntibagire ubundi mu mahugurwa tumenyere nka biriya bishop yaradukoresheje tukagira gutya ntidusinzire ngiye imana imuhe umugisha yabidukoresheje nangiye gusinzira kuko ngiye sinasinzire neza iri joro rero ndi umumama w'abana batandatu turera abana nk'umuhamagaro nange ibyo bintu mbyize vuba aho ntangiye kwigishiriza abantu kuri YouTube kubera ko nkora ubushakashatsi bwinshi kandi Imana ye Pastor Apollo yanashoboje kujya gukomeza muri doktora ubu nanjye ndi kwiga ku ishuri yizeho muri doktora natangiye uyu mwaka rero iyo turera abana ababyeyi benshi turera abana ngo dushaka ko bazaba abana ngo bishimye ngo banezerewe Happy Children usanga ari byo dushyira imbere wa kera ntarashaka kuko ngiye navukiye hari ahirya i Rwamatamo bigeze babigo pasiteri hano mu mugonero niba hari abahazi numvaga nkurikije ubuzima nakuriyemo nkumva buri mwana byibura ngomba gukora buri mwana wese akazaba afite inzu muri Kigali kandi koko ndakora nk'umugore n'umugabo wanjye tugakorana ndaza kubibabwira nayisemo konza kubabwira ku mugore mwiterambere yarabimbwiye ndabyanga ariko niyo yambwiye impamvu iyo akibimbwira mba nabiteguye neza nkabizana neza ubundi niyo domaine yanjye cyane yo kwiteza imbere kuko ndi rwiyemezamirimo rero iyo turera abana ntago tubarera kuko wababyaye yigeza gikomozaho ugomba kubarera kuko twaje kwigisha abakristo turi kwigisha icyo bita mu cyongereza ni Christian parenting ni ukwigisha abana mu buryo bwa gikristo iyo ukijwe rero ako ngako ndakongeraho ntago urera umwana nk'umupagani njye ngenda ngasura bene data abavandimwe banjye nkumva ari kubati iki cyana cyarananije ubundi nta mukristo uvuga ngo iki cyana cyarananije kubera ko yuvuze ngo iki cyana cyarananiye nawe iyo mukanya abana batoya yagiye abivugaho aragenda akavuga ati iki kintu kirananiye cya kintu iki cyana iki ngiki iki nawe uri kumwigisha tugomba kuba role model tugomba kuba abantu bagomba kuba icyitegererezo ku bana bacu abana baratwoba serve abagore n'abagabo bundi wenda iyo turi kwigisha bashakanye abagore n'abagabo ntango zitabamo ibibazo keretse z'abamarayika ahari zibizo kwa bishop wicaye hariya zibiza hariya muzakurikirana ama YouTube mukurikirane muri Restoration Church mwumve ibiganiro by'abubatse ingo zose habonekamo icyo bita misunderstanding kutumvikana tujya dushwana n'umugabo tugashwana dupfuye amazi ya Jeep na Nili tugaparika imodoka nkavuga ni ngiye kugura akavuga tugure Nili ugasanga tumaze nk'iminota itarumvikana kuri Jeep na Nili kandi n'amazi agura icya tanu
kuri konta wenda dufiteho miliyoni 5 ariko tugapfa amafaranga 5 umwe akarakara nonda akarakara tukagera mu rugo umwe atari kureba neza undi cera mu nyigisho zabubatse najyaga ngiramo ngendira umugabo witonda cyane kuko ngendi shapu cyane ubwo rero kuba mbabwiye ngo ndi shapu kandi nkanabyivugira nkabyiyemerera urumva ko nyine ndi shapu sibyo niba ndi shapu kugeza ahantu nge mbyiyemerera nkavuga ni ndi shapu nkanabyemera ubwo no kuba nageze ahantu nemera uwo ndiwe ndimenya nemera icyo ndicyo nsanga sinabihindura kuko abagore benshi usanga bari kurwana no kuvuga ngo niyoberanye nanye ngenda niyorobetse ngende nigize gutya bambo nuko ntari nagezeho ngewe rero nemera ko ndi shapu nemera ko ndi wa mugore ufite imbaraga ugomba gukora ugomba gushaka ndabyemera none amaze kubyemera amenya ko ari we ndiwe rero umugabo wanjye we aritonda ibintu byagenda gahoro mu myazuri wacu ngewe mba nchaka bikorwe bive mu nzira bigende mu gihe we usanga turi mu bintu icyemezo nka kimubwira none nkazongera nkagaruka kuwa gatandatu wabikoze ngasanga ntiyabikoze nkagaruka nyuma y'ukwezi wabikoze ngasanga ntiyabikoze nkarakara nkabura icyo nkora nkongera ngasubiramo wenda nuko byarangira nkageraho akaba nubwo mfashe umwanzuro nkabyikorera kugira ngo ubuzima bugire gute bukomeze sibyo noneho rero mu rugo nk'urwo ababyeyi usanga hagenda habamo utuntu ikintu maze kubona kinini namwe muzakirebe muzitegereze mu ngo zose njya mbona abantu baba batandukanyije karakteri sinzi ukuntu Imana yiyaranze ikabigenza ntago nzi niba ifite ahantu yicara igakora planification y'ukuntu ingo zizajya zihura ntago nzi ukuntu bigenda ariko uzasanga niba hari urugo rurimo mama mutuje wigendera gahoro umugabo no mugabo ufite nyine icyo twakwita leadership wa wundi w'igitsure sibyo abana rero kwa kundi muba muri kwitwara mu rugo bagenda bareba umugabo bakareba umugore muri za nshingano rero abagore dufite ikintu aba bamama bombi bambanjirije bavuze cyiza abagore ni twebwe dufite imbaraga no gutwara urugo tukarujyana aho rugomba kujya Yesu ashimwe ngo kurusha umugore akurusha niki urugo muzarebe mfite umu onkre umwe ntago muri bumumenye kuko badatuye hano hafi umumama we yari umumama utajya wita ku bintu ariko wasangaga abaturanyi bose baza kurya mu rugo rwabo hamwe icyumba cyabaga kirangaye buri muntu wese uturutse hanze yageragamo njyewe uyo nagiraga narafungaga nkakora isuku nta suku yabaga muri urwo rugo ikintu nababwira nk'abagore tugiye kureba umugore mu iterambere sibyo ni ibintu njye ndababwira biri mu mutwe ndababwira njyewe ntago ndababwira ibindi bintu njya gukura mu bitabo ngo nze mbakubite matsiyeri hariya oya iyo moya n'abagore tugira NGO twashinze mpagarariye ndiro president wayo tugira amashuri afite abana 3 muri Kigali ibigo bibiri dufite guest house ibyo bintu byose biba ku mutwe wanjye uyu munsi abagore bicaye hariya nababwira ngo nta mugore ukwiye kwicara ngo ajye arira ngo umugabo ntamahira umugabo ntagira gute umugabo ntagira te umugabo ntagira te ntangurira igitenge ntangurira kotexi ntamakorogati ntamuburoso sinya nemera ngewe umugore umeze gutyo iyo nahuye n'abagore haleluya cyangwa nago mwikiriza ubwo mvuze gutyo Kristi muwe muziretse mubanze mu nkurikira ngiye kubera ko njya kuri YouTube nshaka abantu bandeba mama amwe muri inyuma mubanze mu ndebe sibyo Kristi muwe muziretse turazuzuza rwose turi no kurya mubanze mu nkurikira ibintu ndi kuvuga bifite agaciro sibyo umugore ahantu ari mu rugo niwe wa mbere reka mbasomere mu migani 31
tumusome duhere ku murongo wa 10 ndareba ibimuranga byonyine gusa niriwe njya mu bitabo byanditswe na ba bishop niriwe njya n'ahandi no mu byo nasoma no kuri Google no kuri YouTube Bibiliya ubwayo yonyine itubwira umugore w'umutima ngo ninde itubwira umugore niki iri jambo abagore twese dushaka gutera imbere abagore twese dushaka kuba abanyamahoro abagore twese dushaka ku ingo zacu zizamuka niryo tugenderaho ni ivanjili yacu mbese aravuga ngo umugore w'ipico myiza ninde wa usha cyane rwose marijane igiciro umutima w'umugabo we uhora umwiringira kandi nazabura kunguka ngo nazabura kugira gute none se bihombo biva hehe kucyo usanga umugore afasha abana akabajyana babana beza batubwiye bagaciro yabajyanye ku muhanda kubasabisha kandi bibiliya itubwira ngo ntazabura kunguka ni formire sibyo ni formire ya muri bibiliya wewe wa mama we ushaka kuvuga ngo reka ubivuge warahiriwe reka ubivuge ufite igishoro njewe mvuka ahano ikintu bita inzara ndayizi Inzara yarandiye data yari pasteri ariko pasteri w'umwarimu wa primaire ariko twabayeho ubuzima bubi buruta nubwo abahinza hari cyangwa se nubwiki kubera iki ubu pasteri yabuvangaga n'ibyaha agasamba nari pasteri yigeze abyarana n'umudiakona agataha tukiruka yacaga mu muryango hari agiye kwinjira tukaba kubera ko ndi mfura nge na musaza wanyu murikira twabaga turi hafi aho turi gucunga ubwo mama nawe yacunza ahantu ari bunyure hariye mama yari inkoni nyinshi ubu ngewe ndo umuntu utagira ibintu byinshi ndo umuntu ukunda ibintu biri ku murongo biri organized kubera iki nyine kuko nibwo buzima nagize gute nibwo narerewemo nibya bindi batwigishije ngo umuntu we umwana nyine akurira ahandi wa mushyize none ubwo buzima bubi nabayemo bwo kwiruka bwo bw'ubukene bw'inzara nigeze nsenga iminsi 7 mu rusengero mfata gitari nigeze nigaho gitari ukwezi kumwe ndagenanya mu rusengero ngiye ubwanye nangize secondaire nsenga iminsi 7 nsengero ikibazo cy'inzara najyaga kwigisha muri primaire gasaza kanje kagahererezi ubu gafite imyaka ngira ngo ubwo ni 28 kakanje muri ibigori byonyine bitogosheje ibigori bitagira n'ibishyimbo bitagira n'iki twageze ahantu tujya turya nk'ibijumba na dodo yego dodo ni intungamubiri ariko birakanyagwa n'ubu ngubu n'ubwo ndi Kigali kurya dodo ngo ziriye zonyine ngo n'ibijumba ukadiara ugahitwa birakanyagwa imana ibibarinde Imana ibibarinde ngereka mbabwire ngo nasenze iminsi 7 isengera inzara nta muhanuzi uhari ari njye njyenyine ndagenda ndasenga kandi iwanjye ntanzara ihaba mbibabwiza ukuri Imana yamaye ibiryo mbiha n'abandi bantu ndabagaburije ijambo ry'Imana tubwiye rero ngo umugore mwiza umugore w'umutima ntazabura kugira gute kongoka ngo umugabo we ahora amugirira neza ntabwo amugirira nabi igihe cyose agize gute akiriho ashaka ubwoya bw'intama n'imigwegwe anezezwa no gukoresha iki amaboko ye ndagira ngo dutinde ahangaha ugasanga umugore amaze umwanya mukavanosi harimo abaririmbyi hano nge nabaye muririmbyi kugeza ejo bundi ngiye gushinga itorero kuva ku myaka yanjye yose 14 mvuye muri korali kuva ku myaka 14 ariko niba harano bamazimwe menshi ni mubaririmbye muri korali nabaye president imyaka 10 wa korali wumve ngo nabayeho nyemuri bibazo by'abagore akenshi kugabaga buburyo bagira amazimwe makeye ariko ugasanga umugore baratashye bavuye kuririmba bavuye gusenga Bamaze isaha yose bahagaze hariya nabugiye mbona hari imiyenzi hano hari n'ibindi biti bamaze isaha yose bari kuganira kuri Monica cyangwa bari kuganira kuri nde bamugani aho bagatekereje n'umushinga ubateza imbere bakicara bakaganira kuri Serene bakamera hasi bakandescriva bakavuga amakimbirane yanjye n'umugabo bakavuga byose inkuru zose bakazirangiza hano mu rusengero
bakavuga ukuntu bishop ibyaha bye n'ibindi mukabivuga wa mwanya wanyu reka mbabwire wa mwanya wanyu wakawumaza ahubwo gutekereza ngo njyewe nimba n'ibihumbi bibiri bibiri byazabyara andi mafaranga ryaje kuko abagore babikigaje ariko na hano ni mu mujyi iyo ufite ibihumbi bitanu nubwo dutaru baduciye urazinduka mu gitondo ukagenda ukarangura imineke ku gataro ndabiza uko irangura hano wenda ni nka 40 ni Kigali ni 50 kuko nubwo mfite guest house nubwo naba ndi gukorera miliyoni 5 cyangwa 10 nzi kuzinduka njye nkajya guhaha mu isoko nkagenda mfite ubuhamya burebure mbo bahaye twarara hano naba ubuhamya ariko njye ndakora izimvi ntago ziba ari ugusaza cyane mfite imyaka 41 no gutekereza no gutekereza no gushaka kubera iki nago babana batwigishe tugomba kurera neza abana banezerewe nta mwana uzanezerwa afite inzara bya bindi batwigishe ngo umwana nazagurira telefone na mukobwa uzaba waburaye ngo akomeze yirinde abure ijipo ari gutayiwanyo azahura n'umusore hariye cyangwa uwo mumotari azamuha 300 cyangwa 500 agenda ryamane nawe twiga ijambo ry'Imana ariko tunakore Yesu ashimwe ngo anezezwe no gukoresha iki amaboko ye hari ubwo ari kuvuga ngo anezezwe no kurya ngo amaboko y'umugabo eh Bibiliya niko yatubwiye mwari muzi n'ibindi hepfo ngo ameze nk'inkuge z'abagenzi ngo azana ibyo kurya bye ngo abikura kure umugore muzima ajya Dubai umugore muzima ajya Kigali akarangura imyenda akarangura ibaro nyabugogo akayizana hari ahantu bari kutubwira ngo ameze ngo nk'inkuge z'abagenzi ngo umugabo ajya kuzana ibiryo ngo abikura kure eh nagize Imana ndi kumwe n'aba honorable honorable nimwe mutwigisha gutera imbere harubwo se mwigeze mubwira abaturage ngo abagore bajye bategereza ibyo abagabo babazaniye nzi ko ba honorable aribo ba mbere babyigisha abaturage Yesu ashimwe uyu munsi usanga ba mama mu masengesho yo mu itorero nibo bazamo ku wa kane nibo bazamo ku cyumweru nibo bazamo ku wa mbere kubera iki ntago ndi kwica gahunda z'itorero nyakubahwa bishop sibyo ntago ndi kuzica aho ngaho iyo mageze sinumvikana n'abapasiteri ariko no kuvuga ngo kuki abagore ari buzasanga umugore uzaza gatatu mu rusengero azacuruza ryaje niba afite business iyo business izunguka gute mu rwego rwo kugira ngo umugore atere imbere habamo kwiyoruganiza haleluya haleluya nago wabyara abana bane batanu dore ko cyane cyane abadafite n'ubushobozi bakunda no kubyara benshi noneho ngo nubyara abana bane batanu ugende abo bana ujye wirirwa ku rusengero ku wa mbere ku wa gatatu ujya ku rusengero ku wa gatandatu uze muri korari ubwo ndi kubabwira ngiye wabibayemo ku wa mbere hari amasengesho ku wa kabiri hari amasengesho y'abagore akenshi aba ku wa kabiri ku wa kane hari repetisiyo ya korari ku wa gatanu hari komisiyo ku wa gatandatu hari repetisiyo ya indi ya korari ku cyumweru uri mu rusengero noneho shyiraho n'ubudiyakoni ngiye ibyo byose narabibaye amateraniro narangira haraba hari inama ya nyobozi ese murangire kandi mugira nyobozi abadiyakoni sinzi uko mubyita itsinda ry'abadiyakoni iminsi ine yose ishize yose uri muri mu gusenga no gukizwa apara kubera ko yabaye muri Amerika araza azadufasha cyane ajya natwigisha niba ubikora ugomba kumenya amasaha yawe ukavuga ngo ndafata amasaha abiri byibura ariko ayandabira ndayafata ndi gushaka amafaranga sibyo kubera ko ngiye president wa korari ningusaba umusanzu ntago nzi mu itorero ryanyu niba musaba umusanzu n'uwo utange nzakwirukana ntago uzaririmba ku cyumweru kandi nimwirukana wenda biterwa na nuko amakorari akora nimwirukana uzagenda uvuga ko satani yakugerageje
ariko president afite ibyo agomba nawe gukora mwitorero kuko korali zakenera microphone bazakenera inform bazakenera ibindi bintu muri make yareka mbabwire ngo mugore w'umutima mbere nyuma yo kugira ngo azane amahoro ku mugabo we mu rugo bayatwigishije akamenya kurera abana be agomba kumenya no gukoresha iki amaboko ye haleluya twize ibintu bitatu icya mbere bumunyamahoro nanjye byankozeho icya kabiri menya kurera abana wabyaye neza icya gatatu menya gukoresha amaboko yawe reka mbabwire rero akandi kabanga nubwo hano harimo abagabo na kabanga kacu kabagore oya mube muretse muhagume nta kibazo akabanga kacu kabagore nge mbabwire agaciro k'umugore nubwo bavuga ngo agaciro k'umugabo ngo ni ikintu afite mu ikofi nge naje gusanga agaciro k'umugore mu rugo ni ikintu yinjizamo reka mbibabwire muzabigenzura sinzi umunsi nzagarukana na pasiteri muzambwira ibyo mwabonye sibyo umugore ujya mu isoko agatahana isombe n'ikigufa mukita ikigufa namwe ikinono cyo gushyira mu isombe agateka neza umugabo we yava gukora yavunitse mu buyede cyangwa mu bumotari akaza akarya ubugara agashyiramo ntago uwo mugabo aguca inyuma umugore rero wiyoza akirirwa mu mazi imwe yirirwa avuga abantu yirirwa abari inkuru za hariya n'ahandi umugabo arataha na ya yandi yakoreye mu bumotari uri kumva iwacu habaga umugore witwaga Nyiramushyushye wacuruzaga ibigage n'inzoga yamaze abagabo harimo n'abapasiteri abanduza sida arabarangiza abaperezida b'amakorali abadirija abapasiteri ubu dufite abapasiteri barwaye sida bakuye kwa Nyiramushyushya kandi yaracuruzaga inzoga agacuruza n'ibigage yagiraga iki brochette icyokezo cyonyine harisi wa mugore we rero uzicara ngo utegereje ko umugabo ngo arajya kumotara akirirwa biri byuya akirirwa akora hanyuma akaza ukamugaburira imyumbati n'ibishyimbo utazi gushakisha nawe akanono ngo ushyiremo ntuza hano habisambaza ndi kubasetsa se reko ndimo ndi kubasetsa niko bimeze hari udusambaza sibyo hanyuma ngo utegereje ko aririrwa avunika yiyuha icyuya amatare yirirwa ahetse abagore banini n'abatoya kuri moto noneho urakumva hari Nyiramushyushya hano hepfo mu cyumba sinzi niba kikihaba hari Nyiramushyushya uzi kwitekera isambaza agashyiramo agasosi azaza uzamugaburira ibijumba kabiri na za dodo ibijumba kabiri na dodo umunsi wa gatatu azumva inzara imuriye yakoreye ibihumbi bya bitandatu azavuga ati kwa Nyiramushyushya hariyo isambaza azajyayo ubwa mbere n'ibimuryohera azasubirayo ubwa kabiri ubwa gatatu ntago azagaruka abo mukirisito abo mupagani ntago ari ukuvuga ngo Yesu wowe uzongera ugaruka hano muri korali ujye wirirwa usengera ubwire pasiteri Apolinaire nsengera ibigeragezo birangishe umugabo yarantaye umugabo yaragiye ariko umugabo naza mu rugo reka mbabwire akabona ntumusaba kotegisi akabona ntumusaba imboga akajyaza agasanga nawe wahashye akabona ibiryo biri ku meza azabona ko naguta nawe uzibeshaho ndi kubabeshya uyu munsi twebwe mu mujyi aba bamama bo barabizi iyo umugabo abona ucuruza akabona nawe urinjiza ntago ashobora kuguta ngo ajye mu bakobwa araguta ngo ujye mu bakobwa na divorce zisigaye zigezweho murapasura ukagenda ahubwo ugakomeza gukira kumurusha arabajya heshe ntago ashobora kugenda
reka twe kujya twigisha abantu ngo tubigishe gusa bibiliya ngo umwami Yesu ngo ibibazo usanga abantu mama sibyo usanga abantu bari guhora mu bibazo byo mongo buri gishye amasengesho y'abagore najyaga nyajyamo cyane ariko ugasanga twirirwa tubara inkuru ngewe naje kuyikuramo kubera iki twajyagamo tukabara inkuru zo kwa Anastasi tukava kwa Anastasi tukagere kwa Esironi wacu nkabarizaho zose tukongera kandi ngo twaje gusenga tugahera kuri buri rugo buri wese avuga ibibazo birimo tukava mu bibazo by'iwacu tukajya mu bindi bugezeho ndavuga ngo ubu ibi bizageza hehe ndi reba twateranye gutya tugafata umunsi buri wese burukonje gusenga ndi kuvuga ibibazo by'iwanje ndi kuza kubibabwira ubwo no kuvuga ngo ibibazo byanje na Esironi bitahanye iyi miryango sinzi umubare wanyu kandi namwe murajya kugera mu rugo mubihaya abandi bantu babakubye gatatu kandi ayo niyo twitanga amasengesho y'iki y'abagore aho twakanaganiriye tutese isambazi y'umuntu ashyizemo umuraga hari umukuru wanjye wo kwa data wacu yigeze azarambwira ngo nimuhigishora agenda agura umuraga $120,000 ngo nimugurize ngo azajya ampa $10,000 buri kwezi urumva ndamubwira nti nibuze ko bizaguteza imbere yajyana uyu munsi yambwiye ko bikora neza kuki ahubwo kugira ngo mwicare mu masengesho muri kuvuga ngo umugabo wanjye ntanyitaho umugabo wanjye ntampa igitenge nk'icyakanaka umugabo wanjye ntangurira superi usanga abagore tugira n'ikintu cyo kurarikira njya mbibona kuri YouTube nkabona ngenda acuruza za miliyoni ariko nkabona abagore bari kuza biyerekana n'amasuperi zazindi original batagira n'akazi bataninjiza ariko afite superi yambara superi y'200,000 njye se ndanayigura n'umunsi n'umwe meruka superi ngiye naguze nkingirwa nyikoze iki $100,000 byose mbiterure mbigure superi ya none nagiye guhitamo imyenda yo kwambara ngiye kuza nazanye bitatu kuko mo iyo ngiye guhitamo burije nsanga garderobe iruzuye ibintu bandodera byose kuko mu kazi kanje ka buri munsi niyambara rutundu dusanzwe nk'utu mba niruka nta mugore ukora wabona umwanya wo kujya muri ibyo by'imyenda byo kwambara byo kwisiga hano byo gushyiraho bya bindi ntago wabibonera umwanya reka mbabwire niba mugira ngo ndababeshya muzareba abadepite nk'aba muhereye no kuri First Lady kubera iki bagira twanatirera benshi ubuze bafite umwanya wo gusokoza naye nigeze mbishyiraho ariko ugasanga umwanya uramara muri salo umunsi wose nta mugore ukora nta mugore wo mu business woman ushobora kubona iyo minsi yo kwirirwa muri ibyo bintu usanga benshi bishyiraho twanatirere agakubitamo agashenete ke keza akambara isaha ye nziza ubundi akagenda agashaka iki amafaranga iyo uri umugore umeze gutyo abana barakubaha reka mbabwire njyewe ndakora ntago nzinjira mu bintu reka mbabwire ho gatoya mpite nsoza kuko banze iminota 40 bampaye irangije tugishyingirwa kubera ukuntu abantu badukundaga mu 2006 badutwerereye $1,400,000 2006 ni kera cyane ayo mafaranga yari menshi dusagura 1,700,000 dusaguye 1,700,000 njyewe nago navuze ngo nyaguremo ibitenge n'amasuperi nabuze nahise nyaguramo fotokopiyeze ndagenda nshinga ka sekretariya pibulike hariya Kicukiro kubera ko njyewe kuva nava mu bizenga hariya ku kizenga niba mujya muhumva ni ahantu haguye n'abantu benshi cyane uzamutse mu mugonero ntago nasubirayo kuko ni habi ngomba gukorera muri Kigali ngakora ngatera imbere nkubaka amazu muri Kigali ngatera imbere Pasteur Raporo ararize ishuri ryacu ararize rihagaze nka $300,000 iyo bari kuri expertise nka $400,000 yaradusuye nguze amafotokopiyeze ngiye kubaha uduce tw'ubuzima bwanjye bwo mu rugo gusa ntago mbyinjiramo nguze amafotokopiyeze natangiye gukora nyiri umugeni nkajya nandikira abantu kandi ndi lisansi hari abagore bavuga ngo ngiye ngo narize ngo ndi lisansi yakirirwa n'ibipapuro ari gusaba akazi ngiye ntago ndi muri abo ngabo wapi wampa akazi utakampa wanyirukana ha ndagenda nkashaka ahandi kandi ngendera kuri principe y'ijambo ry'Imana ikintu cyose tuzakora Imana izagiha iki umugisha
niba nkubeshya uzahinga wirirwa uhingura ibyo kutezeza ibyo ni principe imwe y'Imana naguze fotokopiyeze kandi guhera uwo munsi kuva nagira mu rugo rw'umugabo wanjye ntago yanguriye ko tegisi wenda yingurira rimwe na rimwe kuko nange hari gene rwaza nyine nkeneneka nange ngurira nange ndashaka ibi ariko ntago nigeze njyewe ndepanda kumugabo kudepanda ubwo niki kumusabiriza kumugora guhera nyiri umugeni nabyaye impanga bwa mbere murabizi ikintu zivuna kuzerera ariko njye nabonye akazi nyizibyara naje kongera no mbyara undi mwana noneho wagira n'ubumuga ubu ngubu nubagendera mu igare ariko ndababwiza ukuri nabonye akazi hano muri World Division i Rubengera abana batatu bose nkabikorera ndese nagiragaho nkajya no gusura n'umugabo kuwa gatanu ari ikigari nkatega ngiye nkajyayo nawe akaza yazaga gake inshuro njye natashye wanjye ni nyinshi nk'abana batatu hari uruvarisi runini nari naratahanye mama jambere narupakiragamo imbabura n'ijerekani n'ikibyose n'imyenda y'abana rwari runini cyane ndujugunye vuba byose bigakwirwamo nkashyira muri taxi voiture kangeze nyabugogo muri kwasiteri nkaza uyu munsi ntago ngitega ngiye kwa Steri maze imyaka 10 imana yarampaye imodoka yanjye nyigurishye iyo mfite iyi modoka mfite ni nk'iya karindwi kuko ndazihindura bitewe n'iki narakoze njye subira inyuma nkabwira umugabo wanjye narakoze nabisubira n'inyuma nkabwira narakoze uru rugo nararukoreshe narakoze pe ikandi byo ngibyo mbabwira nashobora kuza nanjye nkicara mu rugo nkavuga nubwo mbonye akazi irubengera ntago mpaza nanjye ndaguma ikigari ariko guko nari nzi icyo nshaka naramanutse n'abana batatu harimo n'umwe utagenda bose nkajya mbabana ndakora umwaka n'igice mva hano umugabo wanjye ajya kwiga mu Buholandi imyaka itatu ndagenda mbabana i Musanze mpakoranaho imyaka ibiri nkodesha inzu hano umugabo yagiye kwiga araza asanganye nafashe initiative njya kuri banke ngura imodoka nishakira perimi namutanze kubone ku perimi nishakira perimi ntagarukuza kwirata wenda cyase ngo mvuge ibindi njyewe uyamuye n'abagore bwa mbere mvuga nti wenda hari igihe tutazongera kubonana kuko nyine ni okaziyo iza rimwe numva nabaha amakuru ashobora kubafasha araza asanga mfite perimi y'imodoka kandi ubwo nayo nayibonye bingoye provisoire nayikoreye inshuro 10 definitive nyikorera inshuro enye nayibonye ku nshuro ya kane sinacika intege mwibaza umuntu ukorera provisoire inshuro 10 2008 2009 buri kizami cyose nkakijyamo nkayibura nkagaruka njya muri hoteli koje ubu nzi gutwara imodoka na kwasiteri nayitwara nayitwara nkayizunguza rwose nkayitwara nta kibazo numva mbifitemo na kibazo nagitoye bibaye ngombwa ko akazi kabagarara ko gutwara ikamyo najyamo nkatwara ariko nkagaburira abana banjye kubera ko inzara yandiye njye nta mwana wanjye wabaho yicwa n'iki n'inzara kuko ijambo ry'Imana ryagize gute ryabimbwiye njye mbishyira mu bikorwa nkabigenderamo umugabo wanjye agarutse mu kazi nari mfite twagezeho 2016 hano dutuye mu Kagarama nkabona abantu bubaka amazu meza ni abacuruzi bacuruza Mateusi bacuruza Nyabugogo mbwira umugabo nti kuhembwa amafaranga arenga miliyoni 1,200,000 ngahembwa 1,800,000 kuki tutabasha kubaka etaje nk'iriya turi abasarariye biterwa n'iki kuki aya mazu meza ubona bazita ngo ni imbyeyi zo muri Kigali nyine inzu nziza kuki zubakwa n'abacuruzi ubwo bimeze gutyo rero reka njyewe njye gucuruza wowe usigare mu kazi uzajya umfinansa proje yacu yari irangiye fata inzira njya gucuruza ndabanza nsenga Imana mbaza Imana Mana nzacuruza hehe nzacuruza iki Imana imijambo hari ahantu bari bambwiye muri ADPR bari bafite guest hari i Kigali none Imana imijambo di ntago nibuka nawo narisomye ariko yaravuga ngo genda ahantu uzima ingoma kuruta abami bose bahabanjirije n'abazaguherukamo nari mfite miliyoni 2
Ndavuga nti ndagiye. Bashaka kuwakodesha. Ndavuga nti ndabaha ibihumbi 990 amezi abiri. Sigarana ibihumbi 200. Wumva nawe ukuntu ndi umwiyahuzi. Ninjira muri guest y'abandi. Nkodesheje amezi abiri kuri miliyoni 2 bari bampaye zimerekeza mu kazi. Nsigarana ibihumbi 200. Ndagenda ngezemo. Ndavuga nahana Imana yambwiye kwizahamera kwizahanyimikira kurusha bahabanjirije nabahageza DPR yo guest yari yabananije. Imana iho umugisha ibitekerezo byacu. Yesu yabwiye abigishwa baramwaga ngo nimumanure mugende mushyiremo iki urushundura. Uzi ukuntu byagenze icyo gihe namaze kugeramo. Maze mu byumweru ibi bibiri byonyine. Bibiri gusa, bibiri byonyine. Ari byo mazemo. Ayi hoye miyingi ijyana zino munzi ziba hano haruguru mu nkambi na hehe. Bazenguruka babuze ahantu bacumbikira abantu. Barazi baravuga ati nta hano twaryamisha abantu. Abantu muri ADPR rero bari bamenyereye kuryamisha bya bitanda by'umuntu umwe umwe nyine rumuz umwe umwe. Ndangije baje bati dufite abakiriya 220 wabakira. Nari mfite ibyumba gusa na doro twari 3. Ndavuga nti nabakira nyine nabuzwa n'ikise kubakira. Kandi ubwo hari harimo capacity y'abantu 30 yonyine. Bati wabigenza uti nti nakora ibindi bitanda. Bati wabikora mu gihe kingana iki n'icyumweru kimwe. Bati birashoboka ati birashoboka. Twumvikana kontra ko kanya isoko mba ndibonya ko kanya. Mitango bitama abasuderi ndagenda mfasha ibyuma mu makenka yori abasuderi. Kwakira abantu 240 bagomba kunyishyura miliyoni 12. Ndabara ndavuga nti miliyoni 12 ndaguramo ibitanda na matera bya miliyoni 7 nunguke nange 5. Twabikoze icyumweru kimwe. Ba ibyo bitanda barabikusudira bino bigerekiranyije nyina dukuramo bya bindi bya DPR bya bindi by'akatanda kamwe kamwe kumukiriye umwe nkabira abaturajijeho dukuramo ngenda mpakiramo buri cyumba ibitanda bibiri abakiriya ndabakirishye. Ayi wowe mibonye ko mbakirishye iryo soko n'uyu munsi ndacyarikora. No kuvuga ngo ikintu cyose wenda simbizi ntago binyura muri revo imwe ntago binyura muri revimwe. Ubwo no muri ako kazi naje guhura intambara bamwe bo muri ADPR bati aradukiranya arakize none waragiye arakize. Banyirukanamo bwa mbere ndagenda barongera banyirukana bwa kabiri ndabyikora nkabijyana ariko aho banyirukanye nageze none aho banyirukanye bwa kabiri nagenda nsenye inzu yanjye ya etage nyikuramo ibyumba n'ibikoni n'amakwizine byose ndagenda ntengamo bya bitanda isoko ndarigumana. Ese so, umeze gute nago ubu ngubu ikintu njye mbwira abagore ntarondogoye kuko mvuga byinshi nimujya mubishaka muzabisange ku Imuwe TV mba numva nabisangiza abantu. Twabayeho mu bibazo tubaho mu bukene. Pasteur yigeze abivuga ngo genocide yabaye kuva mu kwa kane kugeza mu kwa gatanu kuri 2026 nibwo nabonye imodoka imari ifite ingeza iri iwacu. Ariko ubwo ibyabereye hano byose ndabizi giye gatwaro nabibaye kuko twagiye duhungira ahantu hatandukanye hano singiye kubijyamo. Amateka yose twanyuzemo nibibazo twahuye nabyo birashoboka ko nawe hari ubuzima wakuriyemo hari iwanyu cyangwa n'uyu munsi ukiburimo ariko shaka kukubyikuramo shaka kukubyikwicara wikwicara rwose wikwicara wikumva ko umugabo nawe ngo umubere ikigeragezo. Hari abagabo rwose bafite abagore b'ibigeragezo ngereka mbite gutyo mumba bare ntagara kubatuka wenda kuko mwebwe ntabarimo sibyo mwebwe ntabarimo ndabizi. Ugasanga umugore afite amaboko yombi ariko ngo ategereje ko ngo patron ngo azana ngo ubugari ngo ngo kurya njye nkoresha abafundi n'abayede nkareba uko n'abagabo bavunika yiriwe mu buyede n'ubufundi nkabona arombwiye ati njyewe ndi kubona rwose baburaye mwibaze se umugore wawe baraburaye we wari gukora iki eh ubwo ngo nimuhembe ngo yayandi yiriwe avunikira ngo niyo bararariza uko asanga ni ikibazo gikomeye cyane. Njyewe mu bitekerezo byanjye rero mba numva nahita mfata inzira nkajya muri rwa rugo nkajya ngo kubwira wa mugore ni mama wakoze niba utarwaye koko niba utarwaye kuko hariho n'abafite ubumuga nanjye bo mbabwira gutya nanjye hari igihe nzageraho nkarwara wenda nkaba ntagishobora gukora ariko niba ushoboye gukora ufite amaboko yombi nta kintu ubaye
umugabo yirirwa avunika nawe ngo utegereze ko azaza kandi ugurashaka ibitenge bihenze kandi ugurashaka amavuta ahenze kandi ugurashaka inkweto zihenze n'isakoshi ihenze abagore nkabo ntibatandukana n'ibintu binahenze barashaka ibihenze agashaka kurya inyama agashaka kurya ibintu bihenze gusa kandi adakora reka mbabwire navuze byinshi ariko bene data nshuti z'umusaraba no dakora umugabo azagusuzugura sibye ko hari abagabo bikirijwe cyane bakijijwe bageze kwa Kristo nyine bakabura uko bagira bagahinduka banza urwo na harya ngo nanzu urwo nemeye simbizi ibintu nk'ibyo ariko azagusuzugura kandi nagusuzugura uzabibona ya mahoro batubwiye ntago azaboneka mu rugo ibibuza abantu amahoro rero ni byinshi ndagira ngo umuyobozi aze musubize mikrofone mbabwira ngo yego yego aha icyo ndakizi kuko ndi umutwara sibo nkaba no muri njyanama njyanye muri bibaso ubwo uromba no mu nzego baba banshyizemo batijya muri njyanama bati umutwara sibo ndi umutwara sibo iwacu mperutse gukemura ikibazo cy'umuntu nk'uwo umugabo ni umusinzi arataha agakubita umugore kandi akora ubuzambo bamuhemba 25,000 ntashaka ko umugore wakora naragikemuye nk'icyo pe araza umugore wakavuga atawe kugira ngo noneho bitanu umva amuha bitanu ngo bizabatunga ukwezi kandi bafite abana bitanu nawe ra muri 25 ndarayanywera akamuha bitanu noneho ikibazo nagiye kugikemura gute umugore yaravuze ati noneho reka mvomere abaturanyi urumva ahantu tuba dutuye i Kigali baba bubaka gutya agiye kuvoma amazi hatashye umugabo aramudihagura ubwo mu gitondo baza kundegera ngo tumukorere raporo ajye kuri ribo reka mbabwire abagabo nkabo ubu ngubu leta yacu sinabwiye ko dufite umugisha ko twagendanye na ba honorable umugabo nk'ubuze umugore gukora mumushyira mutwara sibo iyo mumaze kumushyira mutwara sibo bamukorera raporo keretse niba mu giturage ho bidakora sibyo bamukorera raporo kubera yuko niwishinga ngo umugabo ntagashaka yuko ukora wowe uzakomeza ukinagare kandi ingaruka zizakugarukaho n'abana bawe buriya akandi kantu nabarengerezaho abana n'ab'umugore icyo cyoho wenda mama pasiteri wababwirije azagaruke abibabwire neza abana n'ab'umugore ku isi yose